isomo nakuyemo nuko nzajya ngerageza gukora ibintu byanjye hakiri kare ku masaha yagenwe kugira ngo so nongera gufatirwa muri ano makosa. Nanjye nari narisomye kunywa inzoga ndakeka byemewe. Nta kintu na kimwe badusanganye kitemewe. Twari turimo gushutinga video aho hantu twari turi amasaha adufatiraho. Ni ukuvuga ngo badufatiye ahantu muri shuti yari ishuti ya Papa Cyangwe, twari turi abantu benshi, biba ngombwa nyine ko batuzana hano muri stade. Njyewe nda nk'umubawunsa nshobora nko kubwira nk'ababawunsa bagenzi banjye, mu gihe wenda wajyanye na bose wawe cyangwa n'abantu bawe runaka, ahubwo ubanza umenye nimba aho hantu bagiye baha bafitiye uburenganzira cyangwa se nta kindi kibazo nyine cyavuka ku buryo wenda polisi yabagwa gitumo ikahita ibafata. Aka ni agahano twaguyemo tutazongera kongera gusubiramo. Kuba waripimishije, kuba wipimishije ugiye gukora igikorwa runaka, kuba warikingije, ntabwo biguha uburenganzira bwo kwica amabwiriza. Nicyo twababwira kandi bacyumve bakimenye. Yeso twibwira. Amazina yanjye nitwa Mutanyi Fred. Mutanyi ngo ukora ama video abahanzi. Yego. Kubera icyo uri hano kuri stadium. Ndi hano ko natinze gutaha ninjoro afatirwa ahantu. Ndi kumwe n'abandi bantu tutubahirije amabwiriza ya COVID yo kwirinda COVID. Zari saa yine n'igice. Saa tanu n'igice. Watubwiye ko mwafatiwe ahantu uri kumwe n'abantu. Aho hantu ni hehe? Wari kumwe n'abandi? Ahantu ni Kabeza, nari ndi kumwe n'abantu twagiye kuwashutingira video amasaha aradufata, amasaha adufasha biba ngombwa yuko turenga ku mubwiriza. Nafashwe amasaha yasangaga saa tanu n'igice niko nari maze kuvuga. Wari urimo gushutinga video yande? Ntabwo ari ngombwa yuko muvuga, ariko nari ndimo gushutinga music video. Hano hari abahanzi bagaragaye, watubwiye ngo nimba ari umwe muri aba ngabo hagaragayemo Ariel Ways hamwe na Papa Cyangwe. Ninde wari urimo gushutinga video? Muri bo ntago nta n'umwe urimo muri abo ngabo, ahubwo nari ndimo gushutinga iyindi y'undi muntu. Oya, arazwi ahubwo ntago ari hano. For his name I prefer not to say. Okay, ni irihe somo nakuyemo? Isomo nakuyemo, ntabwo nishimiye kuba ndi hano kugeza aya masaha. Ntabwo nishimiye kuba hari amafaranga natanze kugira ngo nipimishe COVID, kandi mu by'ukuri maze gufata 2 doses. So isomo nakuyemo ni uko nzajya ngerageza gukora ibintu byanjye hakiri kare ku masaha yagenwe kugira ngo nongera gufatirwa muri ano makosa. Aba bafashe baravuga ngo babasanze benshi muri kunywa inzoga, benshi basinze. Kuri wewe byari bimeze gute? Nanjye nari narisomye kunywa inzoga ndakeka byemewe. Nta kintu na kimwe badusanganye kitemewe, ahubwo nuko twari twarengeje amasaha yagenwe. Hanyuma mwabitewe n'iki byabamureza amasaha kandi mugezeho? Maze kubisobanura, twari turimo gushutinga video aho hantu twari turi amasaha adufatiraho. Adufatiyeho niko rero polisi zaje kuza nyuma zirahadusanga. Ese nahitwa iki? Ni Kabeza, twari turimo gushutingira video. Nkubwo hino rero utumwa waha
ubutumwa nabahereza no gukomeza kubahiriza amabwiriza ya Covid bakirinda kurenga ku mabwiriza dufite tugategereza ibintu bizazongera bigende neza bisubire mu murongo ubutumwa nabahereza no kuzajya babisabira uburenganzira mbere ya byose bakabisabira uburenganzira kugira ngo nibiramuka binabaye kuko bikunda gutinda bibeho biteguye nubwo butumwa nabahereza sasa ngiye banyita Hamis nkaba ndi umubansa wa Rock Entertainment murimo hano muri stade by'umwihariko n'abantu bana muri Rock Entertainment barimo byagenze bite no kuvuga ngo badufatiye hano muri shuti twa yari shuti ya papa cyangwa ariko urumva nyine nta nubwo yayigeze irangirira cyakomeje badufashe twarenze ku mabwiriza ya corona nyine twari twishe nyine uko bigenwe nyine tu twari turi muri kano karere ka Kicukiro nyine badufata turi gushutinga twari turi abantu benshi biba ngombwa nyine ko batuzana hano muri stade no kuvuga ngo urabona yuri gushutinga biba ngombwa kuko ijoro ryose kandi ntago byemeye gukora amasaha 24 urabizi ubwo rero iyo polisi gufashe kandi wenda murenga nk'abantu batanu cyangwa mutabisabiye uburenganzira ngo babahe uburenganzira bwo kuba mwakora ayo masaha cyangwa se mukaba mwakora muri abo bantu benshi urumva ubugomba kubisabira uburenganzira urumva nyine tuba twarenze ku nshingano niyo mpamvu baba badufashe njyewe nda nk'umubansa nshobora nko kubwira nk'aba bansa bagenzi banjye mu gihe wenda wajyanye na boss wawe cyangwa n'abantu bawe runaka ahubwo ubanze umenye nimba aho hantu bagiye baha bafite uburenganzira cyangwa se nta kindi kibazo nyine cyavuka ku buryo wenda polisi yabagwa gitumo ikahita ibafata ikaba byaba ngombwa ko yabazana hano muri stade ikosa twishinja twarenze ku mategeko agenwa kongera ngo wirinde Covid niyo makosa twishinja kandi tukaba turi no kuyasabira imbabazi kongera ngo n'abandi bantu cyangwa yaba abo bahanzi turinda cyangwa se n'abo muri Rock Entertainment banjye ntago bashobora kuzongera gukora iryo kosa mbese no kuvuga aka ni agahano twaguyemo tutazongera kongera gusubiramo Rock Entertainment ni lebo irimo umuhanzi bita papa cyangwa nk'umubansa bagufatiye mu kazi cyangwa bagufashe uri kuryoshya n'abandi oya badufatiye mu kazi twebwe ntabwo tujya turyoshya kuko igihe cyo kuryoshya tuba tukizi n'igihe kirangirira badufatiye mu kazi birangira nyine tuyise bahise batuzana hano muri stade wari uri kumwe na papa cyangwa na Rocky nande oya Rocky ntabwo bo twari turi kumwe bo ntabwo bo twari turi kumwe icyo gikorwa cyo gushutinga video cyari kigeze hehe amasaha kiri hafi no ku musozo kabisa urumva dushobora no kuva hano byaba ngombwa tukahita tuyishutinga ariko mbere ya ya masaha yagenwe kandi tugakomeza tugakurikiza amabwirizwa yo kwirinda covid-19 badufashe mu masaha ya saa saba mwari muri abantu bangahe mwari muri he twageraga nko mu bantu 40 twari turi hano muri Kicukiro agana hano ni Kanombe no twari turi hafi n'umurenge wa Kanombe ni ahantu nyine uba ugomba gukorera nk'ahantu hameze nko muri club urumva nyine ntabwo uba ugomba gukorera hanze tunabo badufatiye abo bantu bose bagera muri 40 bagombaga kuza muri iyo ndirimbo ko papa cyangwa yanze kuza gutanga ubutumwa nyine urabona umuntu aba afite uburenganzira bwe n'impamvu buriya aba afite impamvu niyo mpamvu nyine atigeza aza hano ariko njye reka muvugire muri rusange kuko we urabona asa nkaho yanumye ariko nta nubwo bizongera kabisa batubabarire kandi
ibi bintu ntago bizongera kutubaho. Tuzajya dukomeza tugendane n'amategeko ya polisi, tugendane mbese uko polisi bitegeka niko tuzajya dukomeza tubijyana. Yes hamwe. Yes. Uko muri abari 40. Abuzemo n'umwe ugira impungenge ngo atange igitekerezo ati turarengeje amasaha. Amasaha yo twayarengeje ariko twese abantu bose bari baraho ngaho bari baradupimye yuko na covid dufite abenshi bafashe inkingo zose urumva twebwe na n'ikibazo twe dufite ahubwo twaje kugira ikibazo cy'amasaha ari ibipimo byafatiye hano kuri stade nawe bagupimye twese badupimye hano na muntu numwe batari bapima abantu bose bapimye hano mwatanze amafaranga ngaho nibumbi 5000 tanga bakagupima ibisubizo nago bari babidohobotora nabitegereje kongera ngo tuite duta nge banyita hamisi bounce niko banyita abantu benshi niko banze bara abantu bose bafashe barenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus hari abantu bagera muri 78 bari muri apartoma ifite akabari akabari nako katasabye nkuko ubundi bwose busaba kugira ngo kemererwe gukora abantu 78 mu kabari mu byukuri byagaragaye yuko ari ahantu hato cyane ni ikibazo gikomeye cyane icya kabiri nuko bafashwe mu masaha 9 bucya icya gatatu noneho gikomereko nuko n'inzego iyo zibimenye zirimo na polisi bagere bakabafungirana bakanko binjira twagombye kuharaza abarinzi polisi bakora izamu kugeza mu gitondo ariko noneho n'abandi bagerageza gucika barasimbuka bibashobora ndetse no bishobora kubaviramo ibyago harahandire nanone bafatiwe mu kabari abantu bagera muri 30 nabo ako kabari kakoraga nta byangwa gafite nabo abantu bafashwe sasa bazijora ni bya bindi re tuvuga abantu bakunze kwirengerezaho ibyo bakora ku mabwiriza y'asotse cyangwa nibyo amabwiriza yemera ntabwo ari byo rero icyo twavuga nuko turakomeza dukora ubugenzuzi dufatanyije n'inzego z'ibanze n'umujyi wa Kigali abantu bose bakomeza kurenga kuri ku ngamba zo kwirinda coronavirus barabihanirwa ubwo bari bwa bufungwe batanga amande sinzi inyungu bari bukuremo ngo nuko gusaba re mu kabaririmo ubutumwa twababwira nuko ubundi bakwiye kureka serivisi zikomererwa zigakora zikurikije amabwiriza ariho icya kabiri abashaka kwirengerezaho nuko biri bubatera ikibazo cyangwa se abatubahiriza amabwiriza ariho abo bose birabatera ikibazo ariko abakomeza gukurikiza amabwiriza barakomeza bakora ibyemerewe gukora kandi babikore neza bibagirira akamaro ndetse n'abategereje ko bafungurirwa batakomeza bategereje mpaka igihe serivisi bakoramo zizafungurirwa twumva rero bakwiye kumva ko nta kudohoka nta kurenga ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus ikibazo ntabwo ari ubuhanzi icyo waba ukora icyo ari cyo cyose waba uri umuhanzi waba ukora akazi ako ariko kose ugomba kubahiriza amabwiriza cyangwa se n'ibyemezo byafashe mu rwego rwo kwirinda kino cyorezo kuba rero ufata indirimbo ngo ukabona ukarenza amasaha ukageza saa saba z'ijoro ukageza saa 9 ntabwo byemewe n'indirimbo ntabwo zifatirwa mu kabari ndetse noneho katasabye n'uburenganzira bwo kongera gukora nk'uko amabwiriza abivuga byumvikane rero ko icyo waba uhanga icyo ari cyo cyose kabone niyo waba uhanga indirimbo yo kwirinda covid-19 ugomba kubahiriza amabwiriza yayo n'ibyemezo bihari byo kwirinda ku rwego rw'igihugu ubutumwa twabagenera nubwo twagira abanyarwanda muri rusange kwikingiza ntabwo bivuze kurenga ku mabwiriza kwipimisha covid-19 ntabwo bivuze ko urenga ku mabwiriza byumvikane rero yuko waba warikingije waba wipimishije ntabwo ukwiye kurenga ku mabwiriza ariho yo kwirinda kino cyorezo cyane cyane ko n'amabwiriza bivuga neza kuba waripimishije kuba wipimishije ugiye gukora igikorwa runaka kuba warikingije ntabwo biguha uburenganzira bwo kwica amabwiriza nicyo twababwira kandi bacyumve bakimenye Yes kwarimo gukurikirana Big Town TV ndakeka ko mwongeye mwiriwe neza kandi mukamurimo gukurikirana Big Town TV 5 kuri 5 uyu munsi twongeye twagarutse hano kuri stade ya Kicukiro aho bakunze kwita kuri Eto Kicukiro Stadium benshi yo bafatiwe abantu benshi iyo barenze amabwiriza ya COVID yo kwirinda coronavirus bafatiwe ku karere ka Kicukiro bakunze kuzanwa hano kuri stade ya Kicukiro uyu munsi hazanywe abantu benshi batandukanye benshi cyane urubyiruko rw'abantu benshi cyane hari abantu 113 bafatiwe ahantu henshi atandukanye bakaba bazanywe hano bose
ikibazo cyatumye bafatwa ni no kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus cyangwa COVID-19. Leta na polisi n'abandi benshi bakomeje gusaba abantu kwirinda kugira ngo ikwirakwiza rya coronavirus tubashe guhangana naryo. Abafatiwe aho hantu hatandukanye ngira ngo twababonye harimo umustari witwa Papa Cyangwe, usibye ko yanze kugaragara cyangwa kuvuga kuri kamera zacu, ariko umubouncer we witwa Hamisi, ngira ngo mwamubonye, Hamisi yaje kuvugira Papa Cyangwe aravuga ngo Rocky Entertainment twafashwe turimo gushutinga video ahantu muri apartment. Yadusobanuriye neza cyane akavuga ngo bafashwe ari abantu 30 nabangahe bose bakaba bazanywe hano kuri stade ya Kicukiro. Usibye uyo nguyo harimo n'umuhanzikazi uririmba neza cyane muri iminsi yahagaze neza ameze neza abantu benshi baramukunda cyane akaba yitwa Ariel Ways, nawe yafashwe ari kuri stade ariko nawe nago yafashije kugaragara, yasabye ko ataza kugaragara ku makamera atandukanye. Hagati ngaho abafashwe hano bose basabwa kwipimisha COVID gutanga mande no kuba baraye kuri stade nyuma bakaza kurekurwa. Ariko icyo polisi ikomeje gusaba abantu benshi batandukanye no kwirinda kwirinda COVID, kurinda abandi no kubahiriza amabwiriza yatangwa kuri COVID-19. Aba bose bafashwe ahantu hatandukanye, hari apartment imwe yitwa Alexandria apartment Kicukiro hano, niboyi kuri uko kabari kitwa Plan B Kicukiro, nabo abantu 113 urabona ni umubare w'urugiruko, abantu benshi cyane bafashwe ahantu hatandukanye mu makosa yo kutubahiriza cyangwa kwirinda COVID-19. Polisi nayo irakomeza kubakangurira cyangwa kudukangurira twese kwirinda tukubahiriza amabwiriza ya COVID. Big Town TV ikaba yageze hano kuri stade ya Kicukiro kugira ngo ibashe kukugezaho inkuru nyinshi zitandukanye. Nanjye nkaba nageze hano kuri stade. My name is Back T behind the camera, ndi kumwe na Kebro, namwe murimo kurikirana Big Town TV. Murakoze cyane, ariko icyo mugomba gukora ni ugukomeza kwirinda no kubahiriza amabwiriza ya COVID-19. Until next time, nzakomeza kubabwira kugeza umunsi mwese mwakanze subscribe kuri Big Town TV no gukurikirana amakuru atandukanye. Stay there, stay safe. Until next time, ciao ciao.